mu kibuga rero twinjiyemo mbere na mbere nuko nkigira muri stade naje kubona mbona umuntu bita Gacinya Chance de Narasizikaye nakagofero ke akunda kwambara utugofero bazita mu nizarugara eh akunda kuzambara mbona umuntu bita Shafi Burinjana afite urugara runini ariko eh Shafi Burinjana Shafi buri match yaguye amaze kurangira ita fata imodoka araza kwa gatano umunye irubu mbona umuntu bita Tadeo arinje muri stade Shafi we Shafi ndarenwa nyine kwaje rero nabwo yavamo Shafi yake cyane eh ni nshuti babaragendana Gakwaya ndamubona urumva ahubwo ranyibukije Gacinya ba president we yabasabye ko agomba gukorana n'abantu ashaka harimo Shafi n'uyu Davis uhagarariye FIFA eh mu Rwanda mu Rwanda cyangwa ukora mu biro bya FIFA hano mu Rwanda harimo abantu Gacinya ya proposal yogi nokomeza ubwo yo kibona ayo masura bituvuga uti nyine ni karabaye no ubushafi muri gorira ashobora kuba hari nk'umubiri ariko umutima uri muri murera cyane arayifana cyane ntago yagenda ngo agende burundu no urumva na bagenzi be b'inshuti za hafi nibo bahari muri rero nyine hanyuma ubwo na bafitanye nababonye kandi bafitanye numva ataruga mu bya Rayon Sports fitare no muzitima umurira ndamuzi wewe Rayon Sports kera Oya yarari mu buyobozi. Yari mu buyobozi ariko aragize ba president. Vitali wari ufite hotel ku Gisimenti hano? Cyane gusuriye. Ari na hasi. Twize guhura namubwira ngo da kam byihore. Ubigizi banga. Migizi nta nicyo bitwaye. Nuko nyine ari ibintu tari ngo ko bya hanze. Ya ibintu akunda cyane. Ya. Ya ubwo birumvikana ko bambwiye ngo sigaba hanze se. Ngo no muryango. Tarahari. Ramubonye rwose. Umuntu ni yambeshye. Kwambwira ati Vitara se kandi ubwo. Kandi urwego rwa Vitari. Tajya ni ingabo w'umugeresira. Baramwe ngo Vitari basigaye tuye muri Canada ngira ngo hari. Komeza. Ya ubwo abafana tubivuyeho ubwo tujye mu kibuga rero. Mu kibuga kuba ni umugabo rero mbongerutsiro. Ariko abantu twarimo tuganira bavuga bati buri agatera afite ikintu yariho. Ngo ukipa atoza. Ngo yahaye kudegaja uri umukinnyi we. Mati tahuriska ko ashobora no kutabanzamo. Ntangira kugira amakenga. Kuravuga ntambwa ni kipe itaratsindwa kuva champion yatangira iri ku mwanya wa kabiri kuko uziko police yikuye ku mwanya wa mugani ni ibintu yageze kubera accident akazungu ndavuga nshaka kubitambaza ariko nawe abakinnyi 11 babanza mbona n'abakinnyi basanzwe niba ukibona muri defense ifite abakinnyi barimo uyu Philbert ushaka Philbert wanyuze muzamukura acerangira Imana Alexis Kahunga ari mu kibuga ukabona ba Rutsiro nize Imana Jean Claude arimo abasore barimo ba Habimana Yves ukabona nyine ku bakinnyi kuri karite ugasanga ni ibisanzwe kavuga uti ikintu gikomeye muri equipe ya Rutsiro numutoza gatera. Rayon Sports nta mpinduka nyinshi yakoze niwe washyindi rusanzwe bakina ni Kadime Ombarenga no musore ya Kim defense yari Emabo yari agarutse kuko yakoze imyitozo match mbere yuko iba nyuma yuko byari baso bisa nkaho ari byo yaganira n'ubuyobozi akira na Omar Nyingi. Hanyuma umutoza bita Robertinho akori se mbyita ikosa ariko naza kugerukaho. Impamvu mbyita ikosa. Yongera kuzana uyu mugabo Majari wa Nasef imbere yabo ari muhire Kevin. Impande hari haji uruhande rumwe ahandi ari Basane hari kwataka Charles Bari. Match igitangira rero ubwo twinjiye mu mukino. Ni umukino equipe ya Rayon Sports yatangiye ubona ko ifite inyota y'igitego ku equipe ya Rutsiro. Rutsiro ikaje ikintu kimwe cyo guherekanya. Rutsiro ni ikipe ikina possession de balle kazo. Ni ikipe kwa nyine ubona ko Gatera yamaze gushyiramo yatushe. Ni ikipe nyine kwa baro imwe byesha tubaye hanahana bitandukanye Rayon Sports. Rayon Sports bari bafitira abaje direct. Ntago umuntu bita kandi Rayon Sports umuntu umwimerere wayo ni ugutambaza. Ni ugutambaza pasi ngufi ngufi. Ubundi Rayon Sports yo namukura. Rayon Sports yagutsindaga yakurushije. Hari ikibiri kugataka. Ariko Rutsiro niyo kiraga neza kurusha ikipe ya Rayon Sports mu bijyanye no kwihangana umupira. Hanyuma ukazo ya mbere yabonetse ku munota wa gatanu Rayon Sports kuri kona ritewe na Muhire Kevin hanyuma Omar Nyingi ku bantu barebye baro ni muremure. Baro yaje mu bigwa ku mutwe neza atera hanyuma awutera hejuru izamu. Ahubwo se abakinnyi bacu ukomeje abakinnyi bacu niba aribo bakora amakosa babishaka ko hagiye atsinze igitego cy'Iburayi ndaza kumugeraho ni nayo man of the match ni ibitego tubona Iburayi no ku muntu warebye match zari abataka bacu kugira ngo Yamini aterere hariya niba ari kutizera niba ubigerageje atera hanze ngiyewe ku giti cyanjye naje namugira man of the match kubera ukuntu yitwaye gutsinda igitego n'uburyo yaguye ikipe yitwa ni ikipe ya komeza kanyo rukibuga report nyine yo. Ya hanyuma mu minota inka 33 ya mbere equipe ya Rayon Sports niyo wabanaga irimo ku Kerea. Nuba ngo equipe ya Rutsiro yakina igatambazo baro nyine bagaherekana neza ariko uburyo bwagiye buboneka bwinshi bwagiye buboneka ari ubwa Rayon Sports.
gusa umutoza Robert Nkimara kubona ko nyine gukinisha Majari wana sefu itari gukunda ku minota 25 yatangiye gushyushya mu makinyi bari mu bagayo ngo ni bagayo ngo ndumva ari gwatangiye yahagurutse atangira gukwishyushya nyuma gato nibwo hahagurutse abantu ba Roger n'abandi bagiye batandukanye ariko Rayon Sports ubona ko nyine cyacyo cyo muri mediane kigihari kuko sefu ari mu makinyi wakinye nabiri ya match pe n'umukinyi sinzi niba wabonye ifoto yakwiriye nyuma ya mukino w'Imana sefu sinzi impamvu yabyibishye nyine byaramugwe kugarura fitness n'umukinyi ubona ko akina nabi kubera ko asa nk'uremereye ntabwo akisubure nka sefu twari tuzi kuva kera yarabyibushye nyine sinzi impamvu buriya bizagenda bize buhoro buhoro ariko bizava kuri we eh nabyo ariko buriya umutoza afite ukuntu arwana abijera arwana nabyo ntabwo umutoza abishaka ariko nta wundi afite nka sefu ko ntabwo avuye umusungurazana kanamugire ariko agiyemo turabwira ko mu kanya ubona ko nyine hahise haboneka impinduka muri mediane ya Rayon Sports yarimo kurushwa cyane n'abantu bakawunga kubona mediane ya Rayon Sports ikurushwa n'iya Rutsiro ni ikibazo gikomeye cyane ariko ukabibona muri ubwo buryo nyine ni Majari wana sefu kandi sefu utameze neza Muhire Kevin ntihagaruka ariko se Muhire Kevin nanone ko ari Muhire Kevin rero niwe watanze pass Muhire Kevin ameze nka nabonye akina muri Rayon Sports nkantuza nka Faisal na feitoto nuba ngo yakina nk'icumi ariko abari free abari kugenda n'impanda kanyirashye hanyuma ikosa ryatumye rero Emabura ava mu kibuga ni ikosa ryabaye ku minota 21 Omar yinjiye mu Haibaro ariko yayindi saba kwiyangaje yari Haibaro mbi ari yangaje kugira ngo ayikure bitaza kubyarira uburyo ikipe ya Rutsiro ikabase n'igitego ari inaga nyine tera nabi ahitaho n'umukinnyi ya Rutsiro aramuvuna aravunika nyine baramwitaho agaruka mu kibuga hanyuma ariko ubona ko akomeza kugenda aryama ku minota 39 nyine aryamye nyine nane nyuma bashe namubonye mbona yababaye ariko bishatuka cyane ko bazamwitaho akazakira na match itaha akazaba yaragarutse cyangwa se na ekipe nasiyonali yavunitse iki yaraguye nabonye yarafashe urutugu cyane urutugu yavunitse hanyuma rero nyuma ubwo aza kuvamo ku minota 39 Rayon Sports iki cyambi cyarangiye n'undi ubona ko iri hejuru ikipe ya Rutsiro cyane cyane mu kubona uburyo bwo kuba yatsinda igitego imiti ya kabiri rero nibwo ekipe ya Rayon Sports navuga ko umutoza Robert Nye kuko yatangiye sefu avamo hatanjiramo kanamugiriruje noneho ekipe ya Rayon Sports itangira noneho kubona gusa nk'ibonye uburuhukiro Rayon Sports irakina ubona kuri pause kuko ba Roger ni umukaseri ariko uzi no gukina umubora yafashaga cyane Muhire Kevin rero ko Muhire Kevin urumva byamusaga mu gice cy'ambere kuba yagaruka inyuma muri mediane kubera ko babonaga harimo imbaraga nkeya ariko Roger akijyamo Muhire Kevin nyine yasa aguma imbere permanent ari ugufasha abataka ku minota 50 urumva ni ku minota 5 cya kabiri nibwo Rayon Sports yabonye igitego cyayo igitego cyagizwe mu ruhare n'abakinnyi batatu nuvuga ngo ni umupira Majari we yahaye Kevin aha umusore Haji abari kuri TV mu kanya gato mwakibonaga yabaye nk'usubira inyuma gatoya abeshya umukinnyi wa Rutsiro ko agiye kushyira ibumoso hanyuma ahita ateye ishoti rikomeye ry'indyo n'umuzamu mu matumere ntiyabona aho umupira unyuze igitego cya mbere cya Rayon Sports cyo kiranyoshye mita kabiri yose rero ekipe ya Rayon Sports niyo yakomeza kugenda yataka ariko biza no kwibaza n'ibibazo ku ikipe ya Rutsiro kubera ko Rutsiro Jean Claude uranize Imana yaje kuvamo kubera imvune yaragize bashyira umusore witwa Nkubito Amza bihita bituma n'ikipe ya Rutsiro ikibazo gikomeye cyane muri babandi bayifashaga kwataka kuko Rutsiro nubwo tuvuga ngo ni umukinnyi wenda utarabaye umukinnyi mwiza ubwo yakinaga muri Kivu Sport nubwo nabwo bitari bibi ariko ni umukinnyi wakugora cyane cyane rero mu ikipe nk'aya ngaya ari ku rwego rwe yaje kuvamo rero hanyuma hajya umusore witwa Nkubito Amza mugenzi wa Sport yaje gukora izindi mpinduka nyuma Azizi Basane utaragize match nziza kuri uyu mukino kuko yakinnye nabi yaje kuboneka ati umuhondo nyuma yaho gato aza no kuvamo nubwo yakoraga amakosa ariko atari no gutanga challenge ari imbere ni umuwinga ariko ku munsi wo kwa gatandatu ntabwo amuhiriye aza kuvamo rero umutoza ashyiramo Bagayogo ku 35 nawe utaragize match nziza ariko nge nkabibona mu buryo ubu ngubu bukurikira yamuzanye amushyira ku ruhande rw'iburyo ubundi turabizi bizuko kinani nka 10 icya kabiri akijyamo ku 35 ekipe yari tuyari ibaye nkikanguka nayo ishaka kwataka nuvuga ngo yagiye muri sport iri kwatakwa anakira ku mwanya utaruwe hanyuma nyuma gato ya Rayon Sports kubera ko barafite abakinnyi bafite matirite n'icyo kintu na cyambere buriye cyane abasovye kuri uru mukino harimo Ombarenga harimo abo basore kuko urumva twavuze ko Emabure yavuyemo ariko yasimbuwe na wa mu defanseri witwa Yusu Diagne nanabonewe n'umwanya kuvuga ko uzakora ikosa gato mu ikipe ya Rayon Sports muri no defense centrale Diagne ni umukinnyi mwiza hitima azi gukina ubundi n'intego ya Rayon Sports ibaza nawe ari poze ari kuzakinana azi gukina byahindutse nabonye azi gukina byahindutse we n'amategeko ya Ferwafa ari mitaba agabanya abanyamahanga ariko intego ya Rayon
yari gukirisha abakinyi babiri muri axe b'abanyamahanga oya ntago twabonye cyo cyo Aimable kivamo kuko nyine uno studio yanye kinyi neza cyane we nuno musore mwagiye ngo usange gukinisha bakinana Omar Nyingi hanyuma Rayon Sports yashaka kubona igitego cya kabiri ku minota 72 cyari ko gitsinzwe na Charles Bar ariko aza guhusha umupira n'umutwe ari wenyine Charles Bar yabonye uburyo bubiri muri iriya match byerekana ko Rayon Sports gifite ikibazo cy'umwataka sinzi uno munyasenegali uko akina sindamubona akina ariko n'umwataka niba azigukina cyane cyane bora kukirenge nyine yafata bora gacenga umuntu Yenye na prefera kusha Charles Bar. Yawo shi uburyo bubiri wenyine bwa gutuma Rayon Sports yizera ko n'insinzi yaboneka. Hanyuma umukinzo kurangira kipe Rayon Sports wenyine igitego kimwe ku busa cyaze gituma Rayon Sports yizera ko noneho rwose ibihe byiza bigarutsemo. Nge nibwiraga cyane cyane umukinnyi witwa Sefu. Bazana ifoto mubwira nti nk'umufutubarere. Ndumva birenze ibyo natekerezaga rero. Eh kazo yaragize ibyoroshye se? Njewe Sefu kuba numvise ko match ya gasogi ngo yamunaniye avamo arasimburwa yaramunaniye rwose birongeye biraba irwavu angaria kora yo titre nako titre Sefu uburyo kubona akazi muri Rayon Sports byakora kora titre n'amascroll ya siwe mukinyi ubona wagakwiye kuba nyine uri kwitwara cyo mu kibuga kugira ngo abantu babirebe nibarebe uwe na umborenga bakarakurikiranye Daga tugwe yaba nangana gutya ariko wenda aka deliveringa mu cyo agatanga umusaruro ariko ntutanga umusaruro biragaragara ko wabyibushye nyine ari seriye mu kazi akora biragaragara ko umubiri wawe ari munini he aho nk'ikipe nkare yagwaye umwaka umwe bari gusaba reka mbwe ko aribo basabye akazi bamuhagarare ni basabye akazi ahubwo birasaba musabira akazi birasaba tunasubira inyuma usinywe muri Kiyovu birangiye Kiyovu yarakurambiwe wavuye mu Kigali to gushaka urumva bigezeho kukwingingira Rayon Sports na yasezo yabanje atarajya muri Kiyovu byari uko ari kwinginga ngo nimufate hanaza nibihuha byinshi ngo yasinye muri Reyo ako nabaza akambwira ati nta gahunda ya Sefu dufite rwose kandi bakanambwiza ukuri impamvu tudashaka Sefu imyitwarire twaraperereje tumwe muri Ayisi Kigali bavuga ko imyitwarire itari myiza ntitumushaka birarenze batari ko Sefu ni umuntu ukunda Rayon Sports twese turavuga ati rwose aho bigeze turabizi arayikunda rwose Sefu akwiriye kujya muri Reyo twese turabishyigikira nanjye narimbishyigikiye cyane none se kanyizwe ni uvuga ati kwa sinye umwaka umwe wowe kuhagaze uyu munsi urabona guma muri Reyo n'utaguma muri Reyo surageye apire yera kwirukanye ku manywa y'ihangu uri umukinnyi w'ikipe nasiyonali apire irakaraba iravuga ngo ntitugushaka niba ikipe nka apire kwirukana yaguhereke yiteguye kuguhara kiritema amafaranga menshi guhemba neza ikakure kwa pe ntinginga kwa ngo ufite izina ya ikipe ya gisirikare ibyo ntibihari hakina ikipe ntiyakina izina barakwirukanye ugiye muri Ayisi Kigali ushoje imyaka ibiri batagushaka Kiyovu umwaka umwe nta nubwo bategereje kurangira bari bahaze Sefu batamushaka kandi afite baramuhaye kapitene afite Brassard none uyu munsi Roberto nyarakubashye make zose nyubaye titireri arakuzi aherukira muri Reyo ariko nta match urangiza wari umukinyi umwatakirwa tsinda igitego wakujyanye hose niwe mukinyi nahise mvuga ni kuri Roberto Nyonto ashobora kubura umwanya ariko bigeze naho Roberto Nyonto bari gutekereza ko kuri match ya Pera ashobora kumwicaza gakinisha kana mugire umwana ukiri muto ayo basi ibyo bintu umuntu basi Sefu ni muto aracyari muto tukatuvuga ko akiri muto imyaka 33 babuze abantu baganiriza ku imyaka ya Sefu si yakabaye tuvuga ibyo bintu umukinyi ufite imyaka irenga 30 irenga ko jenoside kuri abatutsi bambwiye ko Sefu yaravutse imishya afite ni 33 tubare ko wenda yari umwana muto wewe n'umwaka kumwe imyaka 33 ubwo se bakubwira iki urabizi ko ikintu kigutunze ni football niko kazi Desai umwaka uri murangire umujyanama we Desai ni nk'umubyeyi reka tu Desai uyu munsi ntacyo batamubwiye Desai ntacyo batakoze Sefu abyiza amera nk'umwana ukambakamba koko urebye iyi foto bayisubiza abantu bayirebe ntabwo abantu bakeneye kureba amasura yacu ngo buriya tuvuze ifoto abantu bashaka kureba iyo foto ubu rwose bayigumisha mu mwanya munini ifoto niyo umucuruzi ntabwo ariyo umukinnyi w'umupira ariko n'abacuruzi nabo siko basigaye bakora siporo yewe ushobora no kungana gutya ariko byuze mu kibuga ukaderivaringa ugakina bigaragara wenda ukabanga ubitumubiri munini uretse barukaku nimbarwa ariko mu kibuga ntutanga umusaruro no biranagaragara urabyibushye urabyibushye match ya Rusiro yakunaniye na gasogi za kunaniye washobora yape icyo nicyo cyo ariko twakabaye tuvuga tugiye kubona derby hariya
noneho y'abamediateri Muhire Kevesef na Majaliwa bahanganye na Rwangana Dauda wena na Ruboneka niwe mpa mahirwe yo gukina buri kwaho bigeza wimbwira baramine ba batatu bapere kwire kuba nabo ngabo umwe nananirwa ubwo undi nibwo azabona umwanya tuba tukeneye kubona iyo uko guhangana kw'abamediateri batatu bari hagati ariko se urumva utangiye kwicuma urazanakana mugire kana deri byubushize nakana mugire n'wayibonye muri byo kinyamirambo yabuza ahagarara yabuza ahantu ahagarara kana mugire yaratitiye kuri match ya APR ndabwira abantu murabibona ko nanga batwari kumwe ndavuga nti murabona ko mwamwihuse tsuke twihutisha abakinyi tukabajyana ibintu bitari mu rwego rwabo kana mugire umwana wa Hirozi ariko kana mugire ageza akira na APR match ya derby nyine kibazo nimba bigezaho ese kana mugire ubona kwira kuba yambaye imyenda yariyo bigezaho bakuru be ubwo ndavuga ba safe aba ngaho babyananiranye nananiranye bo bakagira gute bakamuha icyuho cyaho yamenye ba safe bamuhaye ndemera ko Roger afite itara hitima ni umwana uri talented ariko ntubyibeshyo ndavuga buri Roger ni muto imyaka 27 ni muto kuri safe yaba mu experience no mu myaka ariko safe urebye ikintu yaza mu mushipe Rayon Sports yari umukinnyi uje gutabara kuri uriya mwanya nyine kwabonaga byo bifu Majaliwa yaro ntibari bamubara babarora Majaliwa aragenda ya aragenda Roger nitwamwizera ko ari umukinyi twakirije championnat twatwara igikombe niko wabibaraga buri ntabateka tubuza no umukinyi wa equipe nationale twa safe aze akabura amwanya hanyuma abandi wenda bajye bazani nka backup ariko bigiye kurangira aho bwari uzaje backup nati nati none se muri equipe ntimwebwa ko bigeze no kumpamagara muri nationale agahita atahamubambe turatungurwa tugira ngo wenda hari ikintu cyabaye ariko umutoza ari yamubonye kwari hasi cyane kwari kugaba Sefa sigakina takere gusa kazunga no twibaze nyuma yise so Sefa azaje yes kazunga rekyo bavugaga ngo umutoza azagenda byita amwitaho gute Sefa ari mu bakinyi batangiye imitozo kare nari sko ari wa muntu ubura kantu gatoya ekata ariko se ku ariko se akora imyitozo akora imyitozo ariko si nyuma y'imyitozo ugakora iki ntabwo tuzi ibyo akora ntabwo ushobora kubyibuha gutya kandi ukwereka ibyo akora kujya mu nyuma y'imyitozo ubwo rero icyo Sefa agomba si no kumwibutsa kundi uwo ubwe akwiye gutekereza ngo kubera icyo ari umuntu uba ubushoni ya mbere mu gusimbuzwa kandi n'umufana we igihe umuntu wa mbere umukasere ntasimburwa ni nk'abadefanseri uretse Aimable wavunitse ikipe ntigisimbuza abadefanseri niyo nasimbuje ni barabimpande kuko coach abona ko badatanga umusaruro ku bitego hitima so tubwiye ko Roger agiyemo Roger akijyamo byahise erega bana nakubwiye mu gice cya mbere muhire Kevin agaruka yasubira inyuma kubera iki yabonaga muri mediane byapfuye noneho bigatuma imbaraga muri atake zigabanuka ariko Roger akijyamo byahise biha muhire Kevin namwe atugumira imbere yigumira imbere Roger na Majaliwa bakinari muri mediane ushaka kubona Rayon Sports pigwa neza byoroshye ni Roger mu migirano ya machi ya APR ikomeye ya ba Dauda ntibibaho Sefu niyo byamunaniye Kevin akina umunani Papure akina icumi ariko hari na mwanya wa Yosu Papure mu myitozo sinzi nimba ari ibintu bikubi ari wenda amahita we mutoza mu myitozo ngo nimakinyo kira bameze neza bameze neza muri machi akibura muri machi bizagenda nabiza buhoro kuko ni machi ikomeye ni ikipe ikomeye wewe nushakira handi Rayon Sports akomeye kurusha Amagaju biramusaba kwiga Rayon Sports ubwayo buhoro byo bizaza akire neza nituvuze patience ko yatitiye se kuri Super Cup kuko police irakomeye kurusha Bugesera buhoro papure azagenda yinjiramo buriya ye kugira ubwira ajya asimbura bamusimbuza gusa azageraho agiye kuri ritime ya Rayon Sports kuko uzabibona ariko kugira ngo umbwire ngo wahise utekereza Roger ahubwo watekereza Rishari aha nanone icyo ngicyo urakoze Roger ari kure cyane kuko ntarabana afite abamugana kare Rishari ntaramera neza kure cyane Rayon Sports ni ikipe ikomeye ishaka igikombe cya champion Rishari yarasigaye niyo mpamvu nakubwiye ngo yarimo no basigaye Kigali rwose ntago arango arabije ntaramije nakujana niyo mpamvu nakubwiye ngo police yarabakina atari ku rwego rwayo babasimbura bagomba kwiyakira abo ba Simeon ba Pacifique tuvuga ibi ngibi by'ukuri akavuga ngo hari icyo mpfa ntacyo dupfa rugwana no kuba umusimbura urwanira umwanya nuzu simbuye ugakina neza kurusha Musanga we Pacifique gumana umwanya wewe nuzu simbuye Gaterega Simeo ukamurusha ukina titaye kuri umunyarwanda uzabona umwanya ariko kumbwira ngo wicaje Gaterega uyu munsi ukinisha Simeo na coach mugira ikibazo Gaterega ni umunyamahanga wamuguze kurusha abanyarwanda none se Gaterega abanje hanze gute keretse niba ubona ku rwego rwe ruri hasi kandi niba ruri hasi arajya hejuru mu bafana
undi muntu rero wagize match nziza yitima umuntu bita Mbarenga uzuko ni itewe rushije shot rikomeye nyuma surface kuri za montezo yari yatangiye championnat nawe za match banze ebyizi banze yazikinye nawe ariko urumva ni barakinye match nziza debi ya gasogi urebe ningi nyine kandi ubona ko ni wa mukinyi mukuru muzi mukuru witeze kuri derby so Rayon Sports rero iyi victoire yabafashije mu buryo bwinshi yabafashije Bugingo nawe ntabwo akinye nabi. Akinye biraho nyine. Ariko kuri gasogi yakinye nabi nawe ntabwo aramera neza. Kandi urumva niwe agomba gukina neza ikipe yakinye marayize. Ariko Daniel yamuzonze kuri match ya gasogi. Yaranyeneraga cyane. Dani. Yongera Dani. Yarameze nabi rwose. Yaramucenze cyane. Waruvuze ngo inotsinzi ya Rayon Sports. Dani inotsinzi ya Rayon Sports ivuze ibintu byinshi cyane ivuze ko Rayon Sports noneho igira n'amahirwe mu kibanza. Robert Inyo n'abakinnyi hagati yawo n'abafana bari miseko barimo barasekerana rwose barishimiranye buri ruhande rwishimiye urundi Robert Inyo akina nabi upfa kubona tatu ntabwo arakina match nyi ntabwo Rayon Sports nyine iri gukina yemeza ngo ubone ngira Dominique Pepe byatsine ndakimenye muri match nye ubwimaze gutsinda ibitego bingahe bine kuri gasogi kimwe kumagaje atsinze bibiri ni kejo kimwe siko ari bine nibitego bine muri matching haryo rero namagaje bya 2022 Rayon Sports ntago ziko bayishimye ari gana kumusozo kuri Marine ndova ari 0-0 yari 0-0 hanyuma ikindi Rayon Sports nyine nyirango mwana abonye amashusho ya ka video kakwirakwiriye premier bayishye bashire muri vestiaire rwose ngo yo team nakubwiye envelope yari hariya amafaranga waze wa baraza ntabwo ngo nakanyere ngo turakoza ngo duhe nimero yacu envelope team manager yagiye kuzana mu modoka ngo niryibire bagiyemo Wari wonye. Atari yindi yabazanye kuri. Ntabwo aricyo. Ni yamove nziza cyane. Ni cyamove kinini cyane. Ngo umufana utaramenyekanye. Ni we yikodesheje. Nibisabwa byose ngo arabitanga kuri bisi. Buri mukinyi wa 2020. Sinzo muha izo habari. Hari umufana watwodesheje la bisi. Nibisabwa byose arabitanga. Bijyanye no kugera rubavu. Abakinnyi bo uko ijana na 20. Ku ikodesha na mazutu ngira ngo ikoreshe cyangwa se essence. Ni umufana witanze. Amafaranga ye ikindi urumva kubakinnyi ameza birara arageze imishahara ariko kubera gutsinda bwa kabiri umukinnyi ashobora kutaza ku umukinnyi ashobora gutekereza match ya Pele kurusha uko yatekereza umushahara urumva niba gurishereka nka bamuherekeje gusubira hanze mu cyumweru kimwe bihumbi 2020 mu agent ahera kuki ko kano ku Rwanda rwa Pele nuko aba agent bahera kuki bakugurisha hanze nuko bakinye neza match ya derby cyangwa match mpuzamahanga icya gatatu ubwo ni ukuvuga ngo ariko abafana bari kabiri iyi ntsinzi irabaha gutegura match ya Pele neza no kuzabona amafaranga uko bigaragara rwose umureyo wishimye umureyo utsinda ntabwo ushobora kumubura kuri stade ahubwo anazana n'abandi benshi de ubundi butumwa bundi haji abafana bari sport bifuza n'uyu nguyu yaraje mu press conference nyuma rwose aratuganiriza atubwira ko nawe nyine nshimiye ko yitwaye kandi abo kuko haji wo kubaho gusa nkufasha abandi imyitozo kuko ni umukinnyi abafana benshi yaba abafana abantu benshi bajya bibaza mu nyine ni umuntu udahozaho haji rero uri umutekinisiye ufite imbaraga uri umukinnyi nyine ubisobanure neza ni gute ukina seze ebyiri ntacyo abantu bakwibukiraho muri seze ebyiri haji nabonye haji ni muri reyo kuko yasinye imyaka itatu yasinye ibiri seri kuba gihari uyu rero wakaba no ibirenze kuri ibyo ngiby'umwaka n'uwanyuma ariko afite n'umutoza noneho umwizera umugirira ikizere utari umuzi ariko Robert yaje musangamo aramukunda kubera travail ukuntu ngo akora cyane yiruka ibirometero byinshi arafasha muri defense ibyo byose yabikoze perfect kuri match gukata sinashidikanya yuko n'imikino isigaye haje azayitwaramo neza kuko arimo arashaka amasezerano haje ngira namugira man of the match kwa gatandatu yakinye neza pe urumva niyo navuga nti haje ikomerezaho iki gitego cyamuhaye amanota menshi ariko ni kawunga so yabeshye ko agiye kugibu yaramuteye kweri yaramuteye kuri poto ya mbere ntiyanirwa celebrate oya nago ari we mbonye ariko nago ari we kawunga yarimo Rayon Sports rero iyi ngiyi niyo abafana bishimira iyi niyo Rayon Sports itsinda match ebyiri na match yatezwe kuko ntiwibwire ko gutsinda rukira ari ibintu wagira ibyoroshye gutyo gusa gutsinda gatera musa zirareyo cyane hari akazi waravugaga kwa gatandatu ngo wagira ngo baramwambuye ukuntu akunda kwigora kuko yabaye umutoza wungirije si Robert Inyo hari yabaye akoranye Robert Inyo gatera yabaye umutoza wungirije muri reyo
nubwo atatinze cyane nabo nyana suzanye na Robertinho baseka niyo ndavuze ni kuko sinibu ko yungirira ko nuva Robertinho eh mbere y'amasho Robertinho yazanye mu Brazil nyine ngo yiwabo ntiyatinda cyangwa sataramuzana gatera niyo banje kumungiriza ese kanye erenga kanga ntigeza ajyamo habe no kwishusha Ni shusha kuko mwana professor yako izwe match igiye kurangira nibwo hajye mu papa play asimbuye Charles Barkley ajya kuri attack akina nka nimero 9 bagayogoze yagiye muri bitaka bibiri ariko amukira ku ruhande yasimbuye Basane yakinye match mbi ariko byari no kurangira nubundi ubu Basane